dosiye y'umupadiri ukurikiranyweho gusambanya umwana ikirehe yagejejwe mu bushinjacyaha bonye nda animateri nawe ubu ngo yateye ninda izimanza iyaba twajyaga tugira amahirwe tukabona uko zarangiye sam iki nzanye inkuru ko navuganye na meyo dosiye azina kadomo sinzi ne wagize amatsiko nawe kugenda ukurikira utwa todomo goretse gato ikibazo cya Emile n'umutanga nagishingiye ku murengere w'ubutaka ubwanjye na Javier nge naranamwihamagariye kandi kandi urari kwivugira ubusa goretse gato ayitandukanye niyo wavuzaga ariko nyine oya ariko mutanga naho yemera ko yari yarima ahinga mu butaka butarubwe ikibazo cyarakemutse mbe kwicara mu rugo ngo bavuge ngo mutanga narakomeye heko meya yagerageza ubyo gukemura ikibazo none se nyako z'abaturageze bahatari abayobozi nafata inzira azageye mu nteko z'abaturage aho avuka ese bahamaganye bagahana umunsi ariko ubundi arinda hamagara na meya uyu ni meya reka tujye mu bindi nabonye Rwanda rwayikaze ni uburenganzira bwabo kuza cyangwa kugenda kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mickey winjira hakora Rwanda Revenue ugakurikira kanenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza udukorera kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 07/74/48/483 cyangwa se 07/08/85/84/084 Scovia Fashion Shop style with us hanyuma twigire kwa padiri ehe padiri ngo duhere mu manzu urusumo ubwo twahere hiryiriyo tuza dukubita tubangura twerekereza muri Kongo aho tubisoreza byose dossier y'umupadiri ukurikiranyweho gusambanya umwana ikirehe yagejejwe mu bushinjacyaha wa mupadiri wa directeur dossier y'umupadiri wayoboraga lycée de Rusumo si bwa nyuma kuri watangiye kuvuga ko yayoboraga ubundi bayimukuyemo yayoboraga se nyine aracyari mu kazi nyine ndavuga ni reka ni kimwe ama 25 hagati ya 20 na 25 uya kuba dukurikiranwa ngo dufite ikibazo cyuko yukurikiranwa no mu Rwanda bimera nkaho batakaza none se nyine wakuwe mu kazi n'ese ubuhari udahari se umuntu wese si umwera kugeza hamijwe no mu kiri ariko yobora n'ese tutubahiriza iryo hamwe igihe utari mu maboko yawe rero inzego zikaba zigufite iryo hamwe hage iryo suri oya kuba zifite si ikibazo si no kumpobota iryo hamwe kunyeka iryo hamwe birashoboka ariko ntibantesha twageze mu mbanzu kuba nyeka ntibantesha amahirwe nari ufite ubona ngiye kubura no rwa ruke noneho ubona nawe uje hagati ya babiri si twakubwiye urumva niba udahari ku kazi sibyo uyobora ninde kuba kugeza izi saha ninde wamushyizeho ni ubuyobozi bwa kira kigo oya ni ubuyobozi bwa diyosezi ni ubuyobozi bwa diyosezi cyo kugeza ubu nirandika ibaro bavuga ngo twaramubuze cyangwa tumukuye muri make uri kuburana kuba umunyamakuru yamukuye ni padiri uyobora ishuri rya si umunyamakuru mugenzi wawe turaba turi kumwe no mu kiko ningira imana mubaza yarayobora cyangwa aracyayobora mubaza impamvu amukora titire kuba ayobora urumva akurikiranyweho gusambanya umwana wagejeje yagejejwe mu bushinjacyaha ku itariki 14 z'ukwezi kw'ukwakira kugira ngo dosiye ikorwe iperereza mbere yo kugera mu rukiko ni mu gihe ikinyamakuru igihe yahamirijwe ko n'umuvugizi w'ugenzacyaha Dr. Murangira Thierry yavuze ko uyu mupadiri akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana wigaga muri icyo kigo yayoboraga ati nibyo koko dosiye yagejejwe mu bushinjacyaha arakekwaho icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 15 wiga muri icyo kigo cy'ishuri umupadiri uyobora iri shuri ryo mu karere ka Kirehe yatawe muri yombi ku itariki 9 kuri ubu rero akaba acumbikiye kuri sitasiyo ya Ribu ya Kacyiru ongeraho ko yitwa Katabogama atahi na hase kugira ngo ifasi y'ibiburango bye bize byose ejo bundi nababazaga ntibigenda gute kugira ngo Ribu yinahite muri yombi ari yacumbikirwa ibunaka nje nshaka kuba ntekereza ko bamu cyangwa biterwa n'icya fatiye oya biterwa no umuntu bagufatiye cyangwa se na cyabamufatiye cyangwa na Sharwa ifasi uzikushwa hakorewe icyaha ubundi niho hagenaga aho ugomba kurege ushaka gusanga padiri yare bimenye akahita z'ikigari kwitsi niyo mpamvu hakorewe cyane niho hagiye nifasi aho ugomba kuregera naho ugomba kuregera niyo mpamvu ahubwo sinzi impamvu yisanze niyo mpamvu musonera Germain
yasubijwe iyo aho bikeka ko yakoreye icyaha kandi haraho yaratuye kandi haraho yaratuye ari naho yakoraga none se aho yasubijwe niho bamutaye muri yombe cyangwa bamutereye muri yombe na bamujyane kuburanira ariko ubwo birashoboka ko bishoboka ko wenda bazagira uburyo babigorofanya niba azasubiririya cyangwa azaguma ina ntago wabonye ko rwarubanza rwa abantu bose batawe muri yombe bisanzwe hari abajya kimihurura hari abajya kakiru hari nabajya inyamirambo inyamirambo kujyode Nyamirambo se nta station yari bihari haruguri intwari biterwa na Sharwa ariko rero wa mugani wanyu basuzume neza ibintu biri mu burezi bonye nda animateri nawe yagize ati wazize imyaka 15 nawe takenza shyiramo twa animateri akosa se ubo waziduhaye kunda kubura naye oya animateri hari animateri ifite eze nakore wayizanye iyi nkuru se wayizanye y'inyamiya kigo kishuri araye mu maboko ahanga nyamiyaga kamonyi nga undi na waraye mu maboko umurezi w'ikigo kishuri ako ni umurezira amakuru mamu agira ku nyoza avuga ko niyo muri kamonyi avuga ko ahagana ku isaha 10 zo kuri uyu wa kane kwa kane se kwa kane ni saa 10 z'ejo ni mugoroba umurezi cyangwa usani materi mu rwunge rw'amashuri rwa Mukinga Jesse Mukinga ataye muri yombi akiye ko gusambanya agaterinda umwana w'umukobwa w'umunyeshuri utarengeje imyaka 15 umuyobozi w'ishuri agira ibibaryo kuba yaragaragaye mu kigo cyacu nabyo ni ikibazo abaturage umunyamakuru nyoza akesha amakuru bavuga ko uyu mwana w'umukobwa afite imyaka 14 y'amavuko yiga muri kigo cya Jesse Mukinga ngo yavutse muri 2009 bagana n'umunyamakuru umwe mu bamenye amakuru bavuga ko uyu animateri akibwirwa n'umwana ko ashobora kuba yaramuteye inda ngo yamuguriye agapimisho ngo yipime arebe niba koko atwite akimudukoresho two kwipima umwana ngo yagize amakinga ariko anafite mu bwoba niko kugenda yegera umwe mu barimu amubwira ibyamubayeho ndetse animateri kwa ni materi yamuhaye utwo dukoresho ngo yifate ibizamini ngo ariko kudukoresha bikaba byamunaniye amusaba kumufasha kumenya koko niba twite ari nk'umuntu we wageze muri yombi uwo mukobwa ni gute se atari kumubwira uripimira hano ani materi nyine nawe yageze ubwoba umuntu wendaga gufatirwa mu maguru mashya y'uwo mukobwa uyu mwari macyumve iyi nkuru ngo ntago yabyihanganiye kuko yese atanga amakuru ayi nka umva se ngo mwari macyibyumva ngo yese atanga amakuru ngo ntiyabyihanganiye ibidakwiriye ngo yashyikiriza ubuyobozi bw'ikigo urumva ngo umwana bamushyikiriza ubuyobozi bw'ikigo ngo baramuganiriza ngo ndetse icyo gihe umwe mu bakozi b'ikigo ngo yamufashije kwipima basanga ko umwana uratwite ndagira mati turazibandwa tuzere ngubwo animateri rero yamenyaga iby'aya makuru yaranyenyuye yo gutwita k'uyu mwana urumva hari wamubwiye ati nyamara wa mwana ugushinja kumutera inda yasanze n'ibizamini bisa ngo kandi ari ushyirwa mu majwi ngo animateri rero ngo ahise ava mu kigaragenda ajya he amakuru agira ku nyuza avuga ko ngo animateri mu kugenda ahise ashaka inzira zimugeze iwabo w'umwana ashaka kujya kwihohora ajya kwihohora ngo baranumvikana ngo baranumvikanye ababyeyi ngo baranabyemera hanyuma bene ibidakwiriye komeza uyu urumva watanze amakuru y'ibidakwiriye inkuru nayisomye mva nkubwira ngo komeza utaza kutubwira ibitari byo urumva animateri rero ngo amaze kugira iwabo w'umwana ngo kuri wa gatanu bari bamaze kumvikana yanabahaye ibyo bemeranyijwe agaruka mu kazi ngo kwa kane nkuko yari amaze kugera gusa ngo amakuru yaje agarutse mu kazi asanga amakuru yari amaze kugera ku nzego zibishinzwe zirimo ribu na polisi nazo asanga zimutegerereje ku marembo ya porutaye yaguye mu kamashu imbe bifatirwa ngo yibwiraga ko nta kibazo urumva ngo bizarangira ko birangira yisanze mu maboko ataraye ari naho yaraye aganira n'intyoza rero umurezi umuyobozi avuga ko uyu muyerezi uyu yitwa Muhire Rishari akaba akiye kwa gusama nyina no gutera ndavuga ko ari ishyano ryaguye mu kigo cyabo n'umuyobozi w'ikigo ati no mu nama twahoraga tubibabwira yuko umwana urera ugomba kumubera ndibuka rimwe direyitera tubwiye mwabana mwabahungu mwe mwansoresore mwe dore hano hari ibikobwa mujye mugigira nabyo turatwana mubona mujye mureba musange
Harumwarimo ribe ritarazo. Bamuhakanira kayita yishakira inchoreke ku Rwanda gaturugo cyane. Nashira muto yamabuye. Navuze ngo kubera ikingo ajya ngo mu nchoreke ngo. Nitwe baratubwiraga ngo urarya umwungu ariko batubwira date. Urarya umwungu si ibibamba. Ibamba niba ari abanyeshuri. Uwo muntu nawe yakubwiriraga mu megani akakweruriye. Ikibazo nuko uragigira. Yatubwiye n'atwara abahungu 12. Umwe yahisavamo arya kwibamba. Na kwezi kwaciye mu mwatariye kwibamba inzego ziramutandukana icyo giye ntago bahigaga abantu ntago babataga muri yombi kugeza kumera nkuko bimeze yariye kwibamba nawe ari mubera ibamba icyo rya mubera ibamba ryatumye akubitura ubuyero atakaza inyina kajyirwa buyera baramubuza none ubu ari materi mbere baraguhigaga bakigira nk'abakubuza ariko rero ubwenge bw'abantu harano nabo babuherereye animateri urumva ngo yumvikanye ngo nababyeyi ngo aragaruka ngo mukigo amateri aba mu Rwanda eh yumva ko icyo kintu koko kitamuzunguza nyine ibaze imyaka 10 ni animateri urumva iki akobura animateri cyangwa nawe ni mushye mu kigo nawe yaje Rwanda urumva reka mbabwire ikibazo dufite ese ubu wa mugani ntabwo mu wa gatandatu bari baziranye byibura ubuzima bwabaye bwiza ni bwa mbere ko zitorero ni bwa mbere ahuye n'inzego za leta ni bwa mbere reka mbereke ubuzima bwabaye bwiza ahubwo abantu ntibumve twe turishuka sibyo none izi imbaraga z'iminsi igihumbi sibyo zituma abana bakura vuba sibyo none bamara gukura vuba we wahura n'umwana mu hano ukavuga ati wawe Mabereke gato ya Samuel nkubwire. Waho ndi ba deficit bari basize wabona gukona ngana. Mabereke bese nkubwire. Ukabona umwana ukavuga ati uriya mwana ni mukuru. Waho ndi ushinze uburezi mu murenge umwe muri Karongi ngo yambwiye kari mukuru. Nanye ndebye nkabona ni mukuru. Urumva? Abana basigaye bakora vuba. Ahubwo nyina bagabo ayo makenga barayagira iyo bumva bagiye kujya muri ibyo bikorwa kuko tuvugishije ngo hari abantu bari mu bihe bitatu tuvugishije ukuri pe abantu batatu baba badafite ibitekerezo umusore ushaka kugira kuri kwisaga mu maguru mashya umubyeyi ugiye kubyara ndetse n'ugiye niba ngo kwihagarika nta bindi bitekerezo wabagira urumva ahubwo ayo makenga abagabo barayafite tujye wari utubwiye ngo Bugesera bamwe mu batuye bameze nk'abandi banyarwanda nyine gitifu yabwiye ngo mwavuga nyine itangazamakuru none oyaho ngaho niyo ngaho ni Nyanza bamwe mu batuye mu kagari ka Rugando mu murenge wa Nyarugenge muri Bugesera baratabaza banishinganisha nyuma y'uko bavuga nyine itangazamakuru none ngo ubuyobozi bukaba buri kubibaziza aho ngo bwanagaragaje nk'ikibazo muri bwanabagaragaje nk'ikibazo muri bagenzi babo uyu muyobozi w'akarere ka Bugesera Mutabazi Richard yavuze ko ibyo abo baturage bavuga ari ibihuha kubera ko ngo nta buyobozi barabwira icyo kibazo abanyantu benshi bavuga ati abaturage bareke gutakira media ntibatakira izo nzego zabo barebe ko hari icyo zabara none se niba baratatse babandi ntitwasanze bari baratabaje umuturage niba yapfa gutaka gutyo gusa nta muyobozi arabibwira za nama buri wa kabiri haba inama inteko y'abaturage ariko hari n'abaturage urumva bazi neza ikundira mikoro bavuga ati ahura n'ikibazo ati cya cyizere abanyarwanda tujya iyo RGB sohoye uburyo aba citizen report card usanga media iri trustful ayizeye trustful kubera ko izi nzego bazize ndakubwiza ukuri kwizerera muri media ko hari impinduka zaba dushobora kubona ikintu ntitugihishe urumva sibyo kugira ngo gikemuke kandi biba ni nasawa ariko hari bamwe mu bayobozi ku nyungu zabo abo bashobora kubona ikintu kubera ko ashobora gukeka ko gishobora kumugiraho ingaruka akahita yorosa ibyatsi ukabinyura hejuru neza bikabirarangira ndakubwiza ukuri ko mu mirenge myinshi yo mu ntara
ari hacyo ushobora gusanga abaturage badafite nimero ya Ndahiro Valence papi cyangwa nimero ya kenisi noneho bayitange bari kenisi ukuntu bayitunze yewe abaturage bafite nimero za nimero za kenisi barazitunze izanje rimutabaruka izandero Valence papi babazitunze buryo nyine akantu kabagata koma ati ni za sikovi bati uze uzurebe ni za sikovi rebe ukuntu bimeze Nizanyimuzitange. Musanga bakubwira ngo Jean-Pierre izawe. Ariko ni za samubanza bazifite. Ni za samubarazifite. Ntibarize ikibazo. Nese wabuga ni Jean-Pierre. Ari mubabaze bite. Eh hari ukuntu. Ha mutungiwe kuzaho ntanu zandikwa bazi. Ariko hari igihe nazitanze bishobora kuba ari uhoza. Eh ryari hashize imyaka ingahe? Shatanga si we hano waruhari rato. Jewe ntawe kata. Sije. Gato twisubirira Musanze. E Musanze uhari umurenge nda wundi rekamanze mbahijwe imwumva. Cyangwa rekamanze manyuriye mu murima cyane. Tunyuriye batabaje. Hari umurenge urimo akagari kamwe gitifu yafashe umwanzuro wo gufunga utubari ahantu hose umuturage yakura inzoga. Arahadadira shyiraho ingufuri. Ikintu ngo cyose ikintu ngo cyabiteye. Kubamaze iminsi abaturage baho nibari abasigaje inyuma n'abateka bahawe amafaranga ya give direct bonyine nibari abandi baturage GTF aravuze ati ntawe wasigaje inyuma n'abateka nshaka ko muha inzoga GTF aravuga wakagarika kaguhu nibari kagugu ati kuba bafungiwe bafungiwe ariko nibakubwira ibyo bafungiwe ngo hari amande batatanze baturage bati arakeka ko hari umu uza kunywera hangaha agafunga akabarika wasigaje inyuma n'uteka kuko bazi ko ngo hari amafaranga bahawe ngaragira ngo akumire ko batanywera mu kabari bakayamara se nta zindi ngamba gitifu yafata zitari izo ngizo guhagarika ibikorwa by'abantu kandi basora niba basora se akabatikanga ko umusoro ubuze atabura imihe uko ahembwa kugira ngo byunge ibyo byamura zishimye ariko hari izindi ngamba yagafasha amake mugabo n'indo ntambara Skobi twatwumva gutwore twaze byugiyemo ayikigaragara uko turaha twese tujye mu rukiko mujye mwegeregeze gusibye gusibye yumve werayo shadatu zuko ngiye kumujyanamo high court haraba habaye miki uruba ugiye mu rukiko munjyane mu byivuza mu by'ubucuruzi high court buriya ruba ruri babafite mujyane ubanguye kuburi munaho hariya ni hukuye kubura mubariye miliyari shada nugira amahirwe nugira amahirwe ubanza wiyumviraho gato kuzindi manza ziri buze mbere y'uko ubura hari umanza zifite inkuru ukibaza uti ikintu cy'imbere gihari kiryoshye nukumva urubanza utagiye kumva cyane urarwumva ukavuga takose abacamanza bawe n'incuka urutakujyanye ukabarirwa wumva urwo rubanza ruraryo yewe nagiye twagiye kakire gukora urubanza rw'inguru umuntu yari inguru imwe none 5 yemera kati nzajya nkora nyishyura ariko umushinja cyaza kumusabira kumufunga by'agateganyo nkavuga sarashaka kumenya yayibagisha icyuma gitiyahe giteye kandi yari yemeye kuzajya kora yishyana akanavuga ati gye bari bamahikira kacyo kubaga ko nsanzwe mbaga ariko ubwo ntabasha gusobanura ukuntu wakimpaye yakimpaye ubwo kirampama cyane kandi naze ko nzayishyura sinkana imiri none nkaje tukaje tubiteramo urwanda tuti byonyine kugira ngo agere imbere y'umucamanza igiciro kimugiye harimo ingurube 9 simaze gutanga azajya kugera amageragere none agera amazi by'umweru bibiri bamugaburira baramucunga transporte muzana gitoro ifata cyangwa biri ya leta ni bibara ntabwo ibibara cyane kubera ko yihana icyaha igamije ko abantu batu uremere bw'icyaha ibyabigendaho ntago leta yabibara igiye kubibara harabitafunga yagakwiye ariko nk'ibyo bintu by'ingurube ibyo byakagombye kuba ari ibintu bikemukira utarabona ubibyisafure bakamukatira umwaka Nari yaba bamufata safuri ariko kizibita ariko yari yaramaze n'inka yego yego bari bara yaratuze ingereje tujya padiri ako rero njyewe njyewe hari n'ukuntu baba barega umuntu sinzi impamvu padiri 15 mwari mu 15 undi animateri 15 njye hari ukuntu 15 kumeze na harimo ibintu bibiri animateri ni 14 ubu ngo yateye ninda yateye ninda ajya no kumva agura n'akantu umva ikintu gihari izi manza
iyaba twajyaga tugira amahirwe tukabona uko zarangiye imyanzuro kubera ko ushobora gusanga padiri bamuzanye batya ariko yagera mu rukiko ugasanga ibintu biburi birenge sanga intore y'Imana yagiye no gusengera cyangwa ugasanga cyaha ugasanga intore y'Imana bayambitse icyasha cyane cyangwa ugasanga ntiyari nawe yari nka perfect de discipline cyangwa ugasanga umwana areme ati yarega narigatumwa haru wari wamutumyeho padiri icyo nacyo ni gusa nyine cyiza cyabyo ni mu rukiko kandi izo manza nanone ntago ziburanishwa mu ruhame ziri mu mwana ungana ryo cyiza nuko atazamo ni mu ruhame ntago bamuzana sinzi niba izo manza iyo binabaye byiza bajye bahabana code code se nubundi ko birangira ko birangira mu myanzuro hari umuntu bisomye ariko nge wowe nk'umunyamakuru kubera ko ufite inshingano zo kumenya victim ukwiye kutamuvuga izo manza ziba zikwiye kujya mu muhezo umwana utaragera imyaka aho yazikwiye kujya mu ruhame utaragira imyaka y'ubukure se aba yajemo umwana ntabwo azi umucamanza yemeye ko bamushyira muri ko mu mwandiko ahubwo ari we shingiro ry'urubanza rurimo kuba yes tugeze mu rukiko rwa kabiri nawe bamuha kode nayo ndayimuha undakomeza kuyimwamba hanyuma abandi baza bamuvuga izina ariko nge nkomeza kuvuga kode ariko nyine rubanda batwumva bakumva ibikorwa na kode bagahita bavuga bati iyi ni yatewe yini yasukuye ariko ngewe nk'umunyamakuru nawe navuze ukayireba kode ukabona kuko uyu ureba kode ukabonamo nyirayo si ko yabona kode nkahita mbona ukuntu aba yifotoza bavuga kode nkabona marishe nkabibuka neza muri seremoni yewe tatuye padiri na bene wabo bandi ni byiza ko izimanza twaye tumenye uko zarangiye rimwe na rimwe ari ukuntu abantu bashobora no kugubanura abandi bakavuga ati icyaha umuntu wese yumva gikomeye agahaguruka Skovi utazaho cyawe akavuga ati mufunge nimurekure umubyeyi wese akavuga ati aragatsindwa n'Imana umuyobozi wese ati mbega ishyano tugushije umukozi wa RIB nawe akavuga ati nimufate ibindi ndaba mbireba nyuma guze mwe mwamufashe mwamufashe ntaza kumushidikanyaho akancika kandi ibyo ndabyemera yego ariko mu gukusanya amakuru bitegereze bareba batagira umuntu bagira bate bahutarizo ese ubundi ko mutamaye ikaze mu kiganiro ubwo hari amamona nta ariko mba najuwa higa wa twinjiri mba najuwa bari ako twavuga byanyije wundi tuzaba dunda ibiki se ko ubu ngubu turi ngende imondimo ntunganya haja ni gasogiza abadunda nini dunda ndese muri iyo wiza kintu nani ugese Apele kintu nani na Kenis bazakinira sana no kwajya gayikokinga ako si bwa mbere rudundanye oya ntabwo ari uzishyuza Kenis bundi eh niyo mpamba atabishyushye mu mace yiryohi yari ufite igiseke kitu niyo mpamba atabishyushye mu cyane ariko rero wenda nubwo natwe tutazishyuza ariko muze tujye gufana Rutsiro tuzakina Kirehe Rutsiro na Kirehe ngoma muzakinira ngoma kuri ya stade ubu rero muhari afite amabisi atwara abafana se muzitegeye inkuba inkubira kubita igati yisanga wowe uze tugende inkuba tumanuka iki gihe cy'imvura turanga gikeri yagenda kuba ariko ngo zimaze n'ubundi ngo ejo bundi zagize abantu desa guhera no kwitariki ejo yashize kugeza ntabwo izo nkuba mvuga Samuel izo nkuba mvuga si izo uvuga inkuba zesa turavuga inkuba zesa arusamo aravuga inkuba zesa mu kibira hirya hano yizo nizo gukira ko gukira naho ngo ziri kuvuga zarongeye zikubita nta mazi nabona aho bakubitwa n'izi tagi ngo nanga ngahe cyari mwera ariko zira nkuba ziteye ubwoba inkenyira kubita nta bintu bibari byo cyangwa n'umubaruka vuba mu nkuba ariko hari ukuntu inkuba ziba mbi cyane hari ukuntu ikubita ivuga uti nari najyanye ibitoro bingahe gisaki kazi dondanga kuri umuntu oyi kubita hasi 200 fite imidondo 200 usagutse n'uduhari ya mafoto usagutse n'uduhiri ya nkuru kandi burya ngo uganira inkuba mu wayirokotse cyane oya turaje Kirehe ku ejo Rutsiro tayobye abantu ni ingoma hari ngo ni ingoma abantu batazakomeza bakakomeza za nyakarambi ingoma yitwa ngo cyinzukuntu hariya ku cyasema cyasema kamba sani hariya habari ya cyasema kamba bayibatsamo ibindi stade bayizanye hako kuri gare kuri ku muhanda ku cyasema kamba hari ruguru niho tutari ku cyo kinyagwa
Ahubwo numvaga ingoma ari mikino. Ubu babetayari rero bazaye batwiteguye. Wowe rutsiro turamanutse. Ya ya. Abanyarutsiro turajesha mu mvura none. Mirinda nkuba bayegeze hafi ya stade kuko. Biragoye. Bajya bagukubita nta mvura yaguye. Yego. Dukomeze inkuru zacu ubwo bapadiri n'abantu imateri. Imana iborohereze barebe uko bigenda. Aha. Sam. Iki? Nzanye inkuru. Iki? Inyaruguru turategereje rata. Nanjye niyo mbasha. Tujye undayipi. Imanzi. Ndagira ngo mbabwire ngewe. Ni puri imanzi. Nafashe bike ariko navuganye na meyo usirimutse. Ni umusirimu. Buri zina. Ni kise gusirimu kamwe. Uretse gato. Hari meyo ukubwira inkuru ukumva dosiye arayizi. Wazi w'inkuru. Azi n'akadomo. Hari nundi ubaza akajya avuga ngo ariko ibyo byo ngo ndaza kubaza nuza impamba ayizi na kadomo sinzi niba wagize amatsiko nawe kugenda ukurikira utwo tudomo uretse gato nagezaho na mushuti wawe kibaza araki Jean-Pierre se mushuti wawe twavuganye ukuntu ngo arakeka ko abantu bavuze ko nyirakuru yagurishije kuko bari bazi ko nta mwana uzamuzungura kigira cyane ko nuriya waguze bwa kabiri nyuma ya mutangana yavuze ngo ntabwo twari tuzi ko afite umuzungura noneho bababaza impamvu batabikoze mbere hose umukecuru atari noneho ndangije ndamubaza se wowe kuki utazaga ngo n'abatuye kuri uwo musozi bamenye ko unahari banakumenye tinamwohererezaga ibimufasha ndumva bimeze nk'ibyanjye kandi kubera ibibazo bimwe na bimwe namumenye nyuma Jasho. Mateka ya tuye kwa watu wose nibyo byo aho umumenye ese kutamurwaje ati yarwaye iminsi nk'ibiri ati giye nkijya kuza biba birahwanye ninde wamushyinguye niwe yaje nyine guherekeza gukora byose arashyinguye ariko abantu bamubonye umuntu yashize mu mwuka icyo nubwo wenda atari cyo tugamije ariko abana b'ubu namwe kujya mugaragara ku munsi wo gushyingura nubwo wenda Jean-Pierre wafite ibindi bibazo by'amateka ariko nayo babyiganiye kuzungura iyo mitungo ariko ushobora kugaragara mbere noneho ndanje ndamubaza se uzaboneke mu gushyingura ndabaza se Jean-Pierre wowe ushingira kuki uvuga ko atagurishije kutaruhari aturumva ati none se kuki baguza ari babiri kuki baguza ahantu hamwe ari babiri aho njye nk'amwana wo gushobora gusanga naho hasigaye umwe ariho yaguze aho hari agashyamba muri bose ntawe uhabura nyine nibyo mvuga ariko ndamwani uko biri kose ni wowe ubirebe cyokora nubwo ubuyobozi bwaguhaye umurongo ukumva utanyuzwe uzajye mu rukiko ariko mbere yo kujya mu rukiko uzabanze urebe ufite ibihe bintu bidashidikanywaho bizagutuma kuko umucamanza we ntabwo azumva amarangamutima y'ukuntu wari imfubyi ukaba utazi ko ari umurokotsi wanyu nyuma bakaza kubwira bati nyina wa mama wawe yabonetse cyangwa papa wawe ibintu nk'ibyo ngo ari nawe wamuherekeje ngo abyumve ibintu nk'ibyo ngo abantu bose baze kugira bate kubyitaho ibyo bintu ugira ute ubirebe neza kugira ngo utazajya mu rukiko ariko jyewe navuganye na meya burugumesitiri dire nuko twabitaga kera nyaruguru ese ko ahora gatuma vice mayor yabwo yakubwiye raporo ya vice mayor we yanyabwiriye ubwe ko yahamagaye Jean-Pierre yanicaranye nawe mu biro bakavugana yaramuhamagaye kuri telefone yaranavuganye nawe bicaranye urumva umuntu timu ziri yo gukora ariko meya akarenga akaguhamagara akarenga akakwakira haba harabaye procedure zose abandi baba banavuga bati meya yaba ari uw'inyamagabe ikibazo Jean-Pierre yagize agenda akize ni ukuri Ride Burande yari umwana mwiza ari ntuze muri kaminuza n'ubusa umwana mubi kuvuga ngo afite imico mibi cyangwa iki oya ariko abaturage hari igihe bamukoroga akavuga ati ndawufunze cyangwa n'ubusa umwana mubi hari abaturage b'inyamagabe buriya wasanga inyamagabe ni nka za Nyanza na Ruhango bazira ikibazo cyo ego akabibereka turimo rero turakurikirana tumenye koko ese icyabayemo ni iki kuko ngo hari komite ishinzwe ubutaka hano no gukemura ibibazo by'abaturage
icyo kibazo twaragifashe turimo turagikurikirana. Icya Jean Pierre Mukamuhire bumvise uko kimeze, njyanama yakigiyemo ndetse n'umwanzuro. Gusa we ngo avuga ko atari njyanama ngo yajyanye niba ngo na gitifu ngo n'uwaguze uhagarariye Mutangana niba ngo ari nande. Yanjye n'ubwanjye na Jean Pierre njye naranamwihamagariye kandi twaranabonanye hano. Ni umunsi bagombaga no kujyayo, wenda niba ataragiyeyo ntabwo mbizi, ariko icyo nakubwira ni uko iki kibazo rwose cyarakurikiranwe cyane. Ikindi nanone ikibazo cya Emile na Mutangana gishingiye ku murengere bw'ubutaka, aho Mutangana yaguze ubutaka bwa na Emile, ariko noneho bikagaragara yuko muri aho baguze mu byangombwa ntabwo bigeze nuvuga ngo handitsweho hanini kurusha ahaguzwe. Noneho birangije kubera ko n'ubundi aho ngaho Emile we n'ubundi yaje anavuga ati njyewe icyo nshaka ni nta kindi njye ubutaka mbukoreramo kuko niwe abukoreramo aho atagurisha. Emile kandi urari kwivugira ubusa uretse gato itandukanye niyo wavuzaga ariko nyine. Oya Emile, ndagira ngo mwumve kuri Emile. Emile we ubutaka yagurishije Mutangana yemera ko yamugurishije, ariko na bwa bundi atamugurishije wanditse abwandika kuri Mutangana, ariko Emile niwe ubukoresha, Mutangana ntiyigeze abujyamo. Ni ukuvuga ngo ikosa riri muri sisiteme, kwa kundi umuntu atanga icyangombwa ku butaka bw'undi muntu, ariko kugukora ntawarengereye. Akurangaye gato we mu gukora ntawarengereye undi cyangwa uri kuzana za ifu. Oya wizana ifu ni ukuvuga ngo mu butaka hari ukuntu bapima bakarengera ubutaka bwanjye bakabushyira ku cyangombwa cyawe, ariko ari njyewe utuyemo. Yego habaye agatuma wisanga ba niyo mpamvu nyine bagannye ubuyobozi kugira ngo bagire bate babirangize iki cyo mera nasobanura uko cyarangiye. Kuko nyine ndimo nashaka kukumvisha iki kibazo urwego gye wundi nari nacyakiriyemo birangana na zero n'ibice bibiri bisanga. Niba ari uko abayobozi bakira ibibazo bazi ngo umuntu yishe undi baraguha, atariko namusorera kugira ngo noneho ahange ha. Ni ukuvuga ngo Emile w'ikibazo afite ni uko ubutaka bwanditse kuri Mutangana n'ubwo abukoresha warashaka ko bugaruka ku cyangombwa cye. Nubwo baraguze ego noneho bamaze kugura igice kimwe noneho mu kwandika ubutaka aharengaho kuri kuriya bagenda batera imbere. Ibindi none mwamufashije igihe uwo nguwo nicyo ndimo mubwira yuko n'ubundi twari twahamagaye kwa Mutangana kugira ngo baze bagaragaze neza aho baguze, sibyo? Kuko n'ubundi bishyize muri mashini naho ndakorera birageze. Ikiriho ni uko icyangombwa cya mbere giteshwa agaciro hagasohoka icya kabiri, Mutangana bakamuha ikingana nahe ubundi bakamuha iki. Uyu we nta nubwo uyu nta nubwo akiri mu bakomplaininga kuko biri muri procedure ya tujye mu burengere. Uyu nyine ikindi cy'uburengere. Uyu ari mu burengere, nawe yari mu burengere mu byangombwa. We ntago biri mu burengere mu butaka. Biri mu burengere ku cyangombwa. Kadukomeze. Icyo byaroroshye ngo ni izo kese nakubwiraga. Iyindi ni kese ya Ngango nayo y'uburengere bw'ubutaka. Kandi icyo cyaranakemutse. Ni ukuvuga ngo uyu munsi muri Kibeho usibye izi kese nyine esheshatu kuko izindi zo nanze kwirirwa nzivuga kuko byazo byararangiye. Ikindi nanone ikibazo cyari gihari abaturage bari batugejejeho ni iki Musanze. Umudamu witwa Nyiraneza Esperance nawe twarakurikiranye, nyuma tumwereka yuko cyangwa yuko n'ubundi bigaragara niba bivuga ko babuze bajya mu rukiko, noneho muri uko kujya mu rukiko uyu mudamu aratsinda. Amaze gutsinda noneho Mutangana nawe ashyirira ingemwe yari yahateye kuko yari yahateye icyayi. Ni ukuvuga ngo nawe yari ariko Mutangana aho yemera ko yari yarimo ahinga mu butaka butari ubwe. Nicyo ndimo mubwira
umucamanza n'icyemezo bo bagiranye ubugure burengeje aho bashoboraga kugura. No kuvuga ngo Mutangana yaguze hato ahinga hanini uko ibibazo byaho biteye. Usibye ko hari ikintu Janvier yambwiye numva kirashoboka, yarambwiye ati ukuntu hano hantu hateye ati usibye ko njye mfite amahirwe hamwe hakaba hari ishyamba abantu bakanyereka ahandi, ariko n'undi muntu ajemo kuko nta kintu bateramo cyerekana uko ubutaka butandukanye, umuntu wese yarengera undi. Noneho ahangaha naho Mutangana yari yarengereye ubutaka, icyo nicyo nari nsobanuye kuri uyu ngira neza. Nuvuga ngo barareganye mu nkiko, bo barareganye mu nkiko. Noneho bamaze kuregana mu nkiko, uyu mudamu bwa mbere aratsinda. Noneho Mutangana ajuririra ingemwe zashyizweho ngaho. Noneho uyu mudamu Nyiraneza abonye ubundi abona yuko harimo igihombo, ashobora guhomba agiye kwishyura izo ngemwe nk'uko bavugaga. Noneho nyuma bumvikana kwicyayi, noneho Mutangana akiba kurya, bavuga ngo akaba yarabahaye miliyoni zigera kuri enye. Wumvise icyemezo cy'umucamanza? Umucamanza ibaze buretse gato, umucamanza bwa mbere umugore yaratsinze amuhesha ibye ariko Mutangana arajurira ku cyemezo cya kabiri, aravuga ngo ibyo yamuhesheje ni ubutaka. Bavuga ko kuko buriya icyayi cyangwa ikawa ni ibintu nyine bafite uko babara agaciro. Umugore noneho icyo asa nk'aho gitsinzweho, baraba bati koko ubutaka buguhe ariko ingemwe hari izo uzishyura. Yishyura ari muyahe makosa, yishyura ingemwe ari muyahe makosa, nyine ari kuzamurika akazaba ari bo bisarura, ari muyahe makosa yishyura. Yishyura ingemwe cyangwa bazirandure, ahitamo iki? Bishyura ingemwe cyangwa bazirandure. Hanyuma noneho basanga kuzirandura ni uguhomba bombi, yaba ryanye ngo tugabane wanga bimeneke. Mutangana avuga ati cyangwa se aho kugira ngo turandure iki cyari gipfusa, kuko nukigumana ntabwo ingemwe za yindi zigusigire zitazitwara. Nuza no kureba uraza gusanga nta metero na mirongo ine zarimo, cyangwa se uzigumane ngenzi igumane noneho mpagurire. Uwatsinzwe kukijyanye ku ngemwe uyu mudamu yemera ko bagura bayishyura. Nari ngize ngo baramo oya bahitagurana n'ubwo butaka burengaho byose, agumana uko yari afite ikawa. Ariko na nyiri ubutaka nawe yabaze neza aho kujya kubara. Ariko wenda simfite byinshi byo kuhakoresha. Oya si nicyo bango afite byinshi, icyayi bura kivuyemo niho apfa gutera ibishyimbo. Kandi kujya naho kera nta aho kera nta nubwo ibyo bigiye. Kandi kujya ngo uzatere ingemwe z'icyayi zijye gukura zingane n'izarimo. Taxi yaz. Ariko hano urabona mukuse miliyoni. Wenda aho birumvikana byagize mu buryo buri feya. Ubwo ikibazo cyarakemutse, bo cyarangiye ikibazo cyarakemutse. Ntabwo kugeza uyu munsi rero ibi ni byo abaturage bari batugejejeho. Hari bibiri tugikurikirana nk'uko nari mbikubwiye. Ku buryo rero hari no kuba uyu mudamu nari mbuze ni muri Shororo ni muri Busanze, abandi bo ntabwo muri Kibeho. Ubwo nicyo nashakaga amakuru, kuko iyi nkuru yatangiye ivuga ko Mutangana yambuye abaturage yitwaje aho ari bo uwo ari we. Mu by'ukuri urumva ko harimo amakimbirane, kandi ubwo murimo kubikoraho rwose murakoze cyane, ndabashimiye. N'ayo makuru nashakaga kumenya, ubwo n'abaturage byanga bikunda nabo amakuru baraza kuyumva, kuko ibi twavuganye nakoresheje nafashijwe iryawe kugira ngo nzarikoreshe niba ntacyo bitwaye. Oya nta kibazo, ntacyo bitwaye rwose. Ndagushimiye ngo twebwe n'ubundi icyo turimo dukora aho ngaho muri yaba Inyange, yaba ari Gakoma ndetse na Mubuga, aho hose twagiye kuganira n'abaturage. Tuvuga ngo ubushize twari Gakoma, ubundi turi Inyange, ejo kuwa gatanu tuzaba turano muri Mubuga, ku buryo ibi bibazo uko bije n'ubundi uko tubyakiriye abantu barasesengura
Eka turekera. Mu kigo cy'ubutaka ngo dosiye z'uwo muntu bazigeze ataka ibibazo by'abaturage n'umuntu. Oye, ikibazo? Bose bakavuga ati ibintu bizarangira ryari. Urumva oya yaguze ku bantu benshi. Wibuka umuntu ko Janvier cyangwa umuntu wanditse muri yantuza bavugaga ngo abantu 50 ngo bahuriye ku kigo cy'amashuri. Cy'amashuri yishyura. Ngo nabo bagiye kwishyurwa. Muri ako kavuyo k'abantu bangana batyo ku butaka budakase amaterasi ngo umenye ngo harimo umuhate wateye ubutaka bwari burambitse. Icya kabiri nimwumve iki kintu, mwumve ko mutangana dahinga. Oya ndetse n'umuhungu we ntabwo ahingayo. Ariko aba yafasha akagira bagapita bahinga bashobora kurengera abaturage cyane. Hano ubwo ari guza gukora amasezerano yo kugura. Icya kabiri kirimo nuko nta munsi numwe nabivuganye na mbere meya kuko urumva nzanye ibyo kuri byo yemeye ko ndi codinga. Ariko ko no kuva ku munsi wa mbere ntibigeze bahakana ko. Nigeze ngo ahakana ko niba hari ikibazo bagisuzuma. Inde mutangana. None icyo Janvieri mukamuhira abadukurikiye gatanu kuri ibibazo byande soma tu comment ese Janvieri se ari kuvuga ati je kutavuga kucyangiza hayo we icyo kubonana no kutabonana kuko we uvuga ko babeshya meya wasanzwe yakira abaturage ati si kuri abo bonyine kuko iyo aguzi iruhande rw'umwe iyo guzu iruhande rw'umwe bagahingana n'abandi jewe inama mbahabo bose ibyo inama jewe mbaha meya yasobanuye abarengerewe n'abamugejejeho ikibazo be kwicara mu rugo ngo bavuge ngo mutangana arakomeye iyo abakomeye ntabwo baratsinzwe na wa mugore bigakomaho umuturage kazi kugeza ubwo bumvikanye bakumvikana ibyo bakura bakumvikana keretse umugore avuze ati bamfashe kugakanu barayama ariko ubwo yatsinze nyuma yaho bakumvikana kishyura nuko uyu muntu ashoboka gutsindwa no kuvugwaho nundi wese ufite ikibazo uyu munsi kuwa gatanu umva ko bishoboka meya yavuze aho bari buhure niba ngo ari hehe yabanje ngo niba ari gakoma niba ari hehe ngira ngo nakibeho uyu munsi nyawo nikibeho nibafata inzira bajyeyo nabo bajyana ibibazo byabo bajyane n'impapuro nabo babarebera ikibazo aho kuguma biyumvira ngo ubwo ari runaka ntacyo namukoraho kandi ukaguma ugataka kare nako gakwiye kwemera guhuza abaturage n'uyu muntu kandi bakubwira ko haba inteko ebyiri Janvier mukambire yakoresha uburyo nawe agiye kuko ndabona ibyo atumva Janvier nafata inzira y'ikibeho haraba inama ajye mu baturage yashakaga urumva meya tubwiye ko habaye inama ebyiri mu nteko mu baturage baganirwa n'agace ni imirenge iri hano mu buga oya ni tatu yagiye mu dusite dutatu ubu bafite bagiye mu buga na gakoma uyu munsi barajya kibeho uyu munsi ntabivuze asateje kuwa gatanu uyu munsi ko twavuganyije twizere ko impande zirebwa yazitumiye abantu oye urumva abafite ibibazo zirebwa atajya n'akara abaturage barabatoye ntabwo ari urubanza meya ntabwo agiye guca imanza ariko agiye gusuzuma oya agiye aho abaturage yavuze ati abaturage bari hano mwese mufite ibibazo muze tuganire dusesengure ikintu gihari bari muri iyo site reka nkubwire ibyago Janvier afite bizagorana ko yumva ikibazo cy'inyaruguru ari i Kigali ntabwo ajye kuhatura yiga ntabwo ari ukuvuga ngo ajye kuhatura niba adafite umuntu umuhagararira sibyo nasabe avuga ati nimpuguka nzaza gukurikirana ibi bintu cyangwa se afate igihe abwire meya ati dore ndiga nta vakansi ibaho se kuba aribwo vakansi zirangiye nawe urebye na komenti yiwe n'ishinge aragira ati njyewe sinemeranya na meya kuko sindabonana nawe nguko va muri 2023 mu kwa gatandatu ngo barateranye bavuga ko nanze kwitaba aha urumva ko bavuga ko yanze kwitaba barateranye bavuga ko bavuga ko yanze kandi we ngo yagiye ku karere uretse gato birashoboka ko nashobora kubataboneka ntabwo aboneka nabyo birashoboka noneho jyewe sibyo umurangiye ko bazatera jyewe namurangiye ko bari buterane kuko wenda bimenya cyerewe ntari bubone uko agerayo sibyo nafata inzira azajyayo mu nteko z'abaturage aho avuka abaze ikibazo cye mu ruhame ubundi icyo ni we cyashaka yijyaniwe nyine kuki ushaka ko bamujyana ajyeyo hagiye n'ubwo buyobozi bwumva umwanzuro utangwa n'abaturage nteko z'abaturage none se inteko z'abaturage ziba hatari abayobozi none se nahijyamo inteko y'abaturage rero tuvuge ni mu mudugudu waho aherereye asangamo oya mudugudu asangamo n'abaturage arabageze icyo kibazo bagikoreye uretse gato nabazi inteko z'abaturage iyo zabaye mu gihugu hari umudugudu ariko hari aho meya ari bujye
Yego. Nakaje muri site aho adafite ikibazo. None aho havugira ikibazo meya muho munsi. Wend. Ese bahamaganye bagahana umunsi. Ariko ubundi arinda hamagara na meya uni meya. Kwari ubwo umuntu umuturage na meya rero ubwo. Meya hagaze ku butaka bwa hari ikibazo uyari hanze yahirari ikibazo. None meya ave ku kazi ke ajye kugushaka iyo wagiye. Heko meya yagerageza ubyo gukemura ikibazo. Nago meya yize yuko ahaguruke akurikirana amasambu. None sibyo byose birimo atari guhaguruka. Ahaguruka teze ko yandika. Bisabwa inyandiko hano megeza haranavuga ngo megeza haravuga ngo niba yaritabye ntabwo mbizi ariko twaramuhamagaye ngo baranavugana ngo baranabonana siko batwibwiri yego n'ubivuga ngo gusa Jean Vier abarapudete Jean Vier ikibazo yagize afite ukuntu ariko bazitangaza amakuru y'ubuyobozi kumva ko ubuyobozi butakoramo amakosa cyangwa butagira uko bwirengagize oya wowe ubwa mbere uvuga ikibazo kuntu twari twacyatatse. Nonge natinye no kuba. Je ndavugaga abaturage ko bafite ikibazo kuri kanaka. Kubera ko akomeye. Na urafite wa muvu. Ko bituzaniye. Oya niko banavugaga bati. Bana byo kugura niba bivugaga. Bora bantu uwandi ukozeho uwagataze. Arabuga uwagacuka. Ati uwagacuka umuntu ugura mu. Uburetse. Uzana inkuru kugura ntibyarimo. Nta nubwo byari ukurengera. Baraguze ararengera fatika. Waravuze ngo umuntu yatwaye ubutaka bwa bandi bafata ubutaka bwaho ngo kubera uwo ariwe. Ngo bana bizamura ngo bagasanga ngo muri njyana ngo harimo umuntu. Ngo basanze nta urimo. Urava ngo gavana. Nimero 13 basanze nta urimo. Ngo gavana nawe ni yakora. Raporo. Na nimero ye muri njyana ma 13. Ntacyo bitwaye. Reka rero nkwereke. Jean Vier nafata inzira agana ubuyobozi. Aho nyine. Harasabwa. Niba ikibazo ari kwijyana wa mugani muzanajya. Njyewe ngo njye kugira nte. Kumufasha. Ubwo mubwire sa. Ibyo muvugane rapande nyuma y'ikiganiro ntitubize. Umva mbabwire hari igihe umuturage anyandikira akambwa ati skova ati watubarije. Yego. Runaka. Kantanga urugero. Abantu bo muri Nesa. Yes. Buri munsi nibura ku munsi nakire SMS nke zibari nk'icumi zabarimo bakosoye cyane n'ubunahanzwe zihari ko Nesa ikaduha amafaranga none nk'ababazanye mwe mwabajije ndi none ngo tumubaze impamvu atabashubije baturumva nyine barabizi kuki se batatwicyo nyine twagira ngo ari wowe utubarije ushobora no kubaza abaza ndese ko nta wampaye akazi izo mwarimo kuri groupe scolaire abaze gitifu umurenge huriye he nandi nibyo ndimo mvuga nkababaza ko muri abarimo ari namwe mutwigisha wanditse baruwa wandikira ubuyobozi ariko scove ntago uzi ibintu biri hanze hanga mwarimo azamura umutwe gutyo wamubone wavuga ati we bite bya wundi niba kwishyuza rero yabariza mu ruhamo akabaza itangazamakuru rikajya kumva kuko niba ibyo bintu bibaho abantu bakajya kumva abazo ariko harimo ye nyinshi za komini oya wa mukitora kandi none se ndakwishyuza amafaranga yanjye oya urakosora ashaka no kwandika akavuga ati yahabaga ita ajyana nayo ashaka no kwandika akavuga ati mfite ikibazo cya credit abana bagiye kwiga mwaba muzatwishyura ryari ngo bidufashe baba barababwiyemo yuko babwira umwarimu sako ngo uzayabagurize oya uzayabahereme den genda ajya kuri sako barayagu niko ababwira wowe akuvuga ngo ugiye amafaranga nari ngene urayampa mideni gute wayabuze se nyine urwo ni urubanza ariko ikibazo mfite uwo ni urugero nari ntanzeho umuturage aragira ikibazo iki kintu abantu banacyumve ntabwo iyo wagize ikibazo ukwiye kumbaza kugeza ubu kiri kurinde kurinde iyo umubwiye uti ntawe ahubwo ati genda bazagufashe tigenda hariya bazaga iyo ntuza rero iyo systeme abaturage bayumve Jean Vier genda wowe utangire dosiye yawe uhera ku mudugudu inteko z'abaturage za mbere zo ku mudugudu kwanza iwanya aho ngaho ushaka bakora raporo bavuga uko ubutaka bwagenze ubundi nagubone niko yagira inama nyine buretse na Jean Vier najye mu nteko y'abaturage ku mudugudu aho iwabo inteko y'abaturage ababwiye ati rero nagize ikibazo nimumfashe byagenze bite na gute ba mudugudu n'abandi batari ko yagurishije aha cyangwa bigenda bitya babyandike noneho bya bindi nteko y'abaturage yanditse irimo na ba mudugudu ahavuka buri wese abisinye mubarebwa aba ari byo bajyana ku karere noneho meya n'indi timu isesengure ku makuru abaturage batanze niki ariko Jean Vier yahereye ku karere akarere niko kamanutse niba wabyumvise ntabwo Jean Vier yeze atubwira ko ba mudugudu banze kumusinyira kuko ntiyagiyeyo we ngo aragira ngo ashaka bazamukoranyiriza inteko y'abaturage ngo we ngo agende
bamuhuza n'uwo bafitanye ikibazo ngo yumve icyo babivuga haguze impande byizi zifitanye ikibazo zitarahura oya muri Janvier yanze niba ataragiyeyo wibuka wa mwanzuro Janvier mwanzuro wande wa GTF buretse nyine ahakana kuko yawanditse batari kumwe buretse gato Janvier wa mugabo ngo uhagarariye yego uhagarariye mutangana mutangana gitifu w'umurenge ushinzwe ubutaka n'undi ntibuka bagiye kuri tele Janvier yagiye cyane yagiye sinzi niba muri raporo birimo ko bajyanye ko bajyanye kuvuga ngo yabanditse batari kumwe barakorana se niba tawemera ni nayo mpamvu bambwiye ngo ibi twakoze usanze rwose twakurenganyije wajya ku rukiko najyayo kuko harundi wagiye yaratsinda cyane niyo nama ntagaruwe uvuga ngo ukoreza umuturage ku kiko n'umwana bwa kabiri ntabwo umuturage mvuga aho ngaho umuturage mvuga n'agatambiyeri ndavuga wa muturage wagiye kubaza ikibazo meya akambwira ngo ujya ku rukiko atanagisuzume atanakirebe ariko utanyuzwe n'ibyemezo by'abayobozi b'inzego z'ibanze mu rukiko kwisho maneno kandi ngo bamwumvishe babaturage kandi iki kibazo impamvu bavuze cyanuzo kikurwaho kuvuga ko mutanga n'uwo yambuye nawe azamurege yego cyangwa amugeze ikibazo cyo kigeze ku bayobozi mutangana ntabwo ari ntakoreka kuberako harabamutsinze harabamutsinze twasanze harabo yishyuye dusanze harabo barimo kuringaniza ibyangombwa kuberako abayobozi nta n'uwe nta n'uwe yambuye umva nkubwire sa ngewe aho ntuye babaruye ibyangombwa nsanga ubutaka bwanjye buragenda bukagera mu nzu y'undi muntu kandi ibyo bibaho ngiye gusora mbona mfite ubuso bunini ndabaza se kuba ubuso buruta ubwanjye buri ku muturanyi muturanyi nawe atazi ko ariko bimeze tubirebye dusanga barabyinjiranyijemo dusubirayo basubiza mu mbago ntabwo we ntabwo yambuye kubera ko aho yaguze niho akorera nubwo icyangombwa kigera ahandi hantu kandi aho handi hakorerwa na nyirako ibyo bipfira muri sisiteme ntabwo ikibazo kandi sisiteme ishobora kwibeshya niyo mpamvu bakosora abavuga rero ngo mutangana ntiwamuvugaho baratubeshye barakubeshye nako kuko umuturage yaramutsinza n'umwishyura we barakubeshye ati aho bajaruye ikibazo ngo kiracyasuzumwa n'ubwo kavuze baracyabiri Javier yagiye kuregukana ko dabwa miliyoni reka ture twumva aho watangiriye ngo baracyabiri ati guverineri yakubiseho samo nagatumiye inkuru tuyiva nuko Meya yagiye avuga case by case ariko avuze ko hari ibibazo by'abantu babiri bigisuzumwa yego none se urage arakubita n'inkuba ku buryo ibintu byose akubitira rimwe yahereye kuri umwe agenda muha ntabwo yakuri kuri ibyo bibazo byonyine afite akandi kazi k'abaturage kandi ibyo bibazo nabyo bifite procedure bigezeho n'ese niba bisaba ko ikigo cyo umuturage yisanga se mu mubayobora nyine oya Janvier we nta n'ubwo njya kumuvuga izina hano namugiriye inama ngena namwandikiye namugiriye mukamuhire ni yigiye aho reka tujye mu bindi zani ndi nkuru tujye mu afite akazi kamwe azajye mu rukiko nako ngo umunyeshuri samu iri nama ku ruhande samu ubujya nama nk'ubwo samu zani nkuru tugende bakeneye reka turiye yajyana iri kongo nabonye urwanda ngo rugiye kwakira kwakira ntabwo rugiye kwakira batanze ikaze urwanda ruvuga ko ruhaye ikaze kuva 2021 bajya kuba muri nigeri urwanda rwavuze ati nimushaka gutaha muzatahe hanyuma ubu bikaba byaje byitwa ngo iki nyine bongera ubwira inteko rusange yawe ni ko mu gihe babifuza kuza mu rwanda badahejwe bongeye kubishimangira ubuse byaba ari uko muri ino minsi ishize byari byavuzwe ko bafite aho bashaka mva mbanze nkubwire guhurira na kongo muretse iki kintu mbanze nkikubwireho nuko kuva kera umuntu wese warangije igihano yego mu mategeko y'u Rwanda n'ayisi icyaha wakoze ukagihanirwa n'urukiko rwa rwo rwose ku isi nta rundi rukiko rukikuburanishaho cyane rwose nta wundi muntu ukigukurikiranaho kandi aba bantu bafite uburenganzira butaha iwabo cyane bafite imitungo yabo niba nta yaburanywemo indishyi ngo be barayishyuye bafite uburenganzira buza kuyireba imiryango yabo ituye mu Rwanda n'ahandi ku isi ni uburenganzira bwabo kuza cyangwa kugenda icyari cyajemo nka ishu ya politike nuko umwanzi w'u Rwanda yashakaga gufata abantu barezwe icyaha ndengakamere ku Rwanda ngo babiyegereze nko kuvuga ngo reka mfate uyu muntu wari mubi kuri uyu mugire inshuti ni nko kuvuga ngo reka amumenemo agafu amuzure
yongera bumwanzi wiki wa wa wundi wa mbere usibye ko abagabo barabanzi babaturage babatutsi kuko nibo bishe usibye ko arabanzi b'igihugu igihe bakoraga ikibarimbuye igihugu cyacu nabo batisize go gacwa burya ngo yurimo kurenza ivurugo ntabwo rigerero ryose hari ritumuka ari kugaruka cyane rwose rero urwanda rwo ruvuga ko rwiteguye ikibazo cyabo cyongeye kugaruka gite ngo ikibazo cyo kuba abanyarwanda batarabonye ikindi gihugu kibakira cyagaragajwe muri raporo ya perezida w'urwego mpuzamahanga rwashyiriho gukora imirimo y'insigarira y'inkiko mpuzamahanga yitwa Graciela Gatti Santana yagejejwe kuri Roni kiro niyongiye kukigeza nuko koko babuze namba igihugu kibaki babuze igihugu kibaki urumva Kongo yari yateza amaboko kandi biserebura kubakira ntabwo ari inshuti yakavukire wabo bantu noneho bisa nkaho biteje impagarara yego wenda bituma Kongo simbizi nubwo itabivuze mu ruhame ariko ushaka kuba yarisubiyeho ikabireka ibyo rero bigatuma ibindi bihugu byose byanze kubakira no muri ntuza bari muri Niger na Niger nayo ntabwo yabakirira bacumbikira ntabwo bemeye Niger nayo niba babamushyira kubakira uzuko byagenze habaye inzira za diplomasi yavuga batabara ntabwo dushaka kubakira ububiligi bavuga ati shwi n'ababiligi barabanga kandi nibo bari ba pare yise dutuye ntabwo ari imfu rigisigize baranga murumwa samaye yego gwe harimo abagezwe bere harimo bahamijwe ibyaha barangiza ibihano shasa ziri yamanza na ya ngayo ngoko ubwo turebe noneho intwaro zigiye kujya mu mako wa FARDC yaziguriye ubundi kazi gahangana na Mventura yego kazi gatikazitanga se bazikurirwa kazitanga oya ntaga indege yahitanga Mventura se yayigurukisha he FARDC iri kurambagiza indege z'indwanyi zikomeye tubandikiye tubasaba ko mwadukorera ubuvugizi niba kuri iki kibazo twakosoye ibizamini bya leta bishyura bamwe abandi barabasiga none sako yaduhaye inguzanyo kuri ayo mafaranga yo gukosora none amafaranga y'ukwezi kwa cyenda barayafatiriye y'umushahara ngo biyishyuye yo batugurije yandi kwikosora abanyayi n'abanyeshuri bari gutaka ngo nta gafaranga ngo heruka ko mu kwa cyenda ba kaminuza y'u Rwanda ka buruse ngo baheruka y'ukwezi kwa cyenda ubundi bahabwa amafaranga y'ukwezi bagiyemo ntago bagihabwa amafaranga y'ukwezi barangije kuri centre de sante RSSB bivuga ko umurwayi atemerewe kwivuza amafaranga arenze icyatanu oya harimo ikizamini imiti kumupfuka mu gihe yakomeretse no kumudoda kuri mituweli cyangwa kuri kubyitwa ngaho namwe mu nyumvire mu gihe umuganga yakiriye uwo muntu akamuvura ziko atagomba kurenza iyo fakture nukura RSSB iratangiza abaganga kuvura umuntu wara n'amafaranga ntabwo bizakunda muganga yisanze atabara amafaranga dore no muri komentari witwa tuyisengera wizavuze ati mwaramutse bavandimwe turi kumwe ariko ubona ko ashyira mutwa tuntu two kubabara twatuye emoji ngo ariko ngiye nkomeje kwibaza impamvu yo gutanga mituweli n'ukuri kandi nta miti batanga ngiye usi ndabona igisubizo n'ubu muzuyitanga impaka abaye menshi bakomeze biyubake sikomeka dusoreza tujye mu manza tujye mu manza tujye mu nkiko ego mungere shadadi mu nkiko shadadi mungere shadadi mu nkiko shadadi turajyana eh yigira arashira imbere y'umucamanza ngiye no gusara ahubwo wa gatanu nizima tugende mu nkiko amakuru ahari nuko hari urubanza rw'aba basore bivuga ko bishe umukobwa waje kubasura yaje kubasura cyangwa umukobwa yapfiriye wawo iwabo yapfiriye muri urwo rugo rw'aba basore Samu amaze iminsi ari utubwira inkuru z'abapfuye n'abishe abazobereye iyo nkuru yego dufatanyije oya ndakoherezayo wamunzani ariko ari yigira gashira mu bintu uzirikana wibuke gufata amashusho kinyamwuga uzirikane ko abantu samara mu mategeko n'amabwiriza ko numvise ngo ngo mu rukiko nta guseka byose nawe ngo surinjira mu ufite kamera baraguca mu bifata ubishyire mu gikapu uhicarize ubuse akazi mu gapangiye kuri mbare n'agapfukamunwa ntaza gutura n'agapfukamunwa yavuze ko ari bukagura
Nashobora kumva igisekeje gaturika. Nicyangwa utware na mushwaro ushobora kumva n'ikibabaro. Urumva hano hari mbere kwinjira hari ibintu byo gushinja abantu. Hari akurukiko mbere kwinjira ubanza guca ku gasere ka. Usa n'ubu naryamye. Kambabwira inkuru. Naryamye niba narose nabi. Niko warose inkuru. Ino yirose. Ikubwo nkubuga uri cyutekereza. Ariko narose ngo cyangombwa kivuye ka kintu muri laboratoire. Muraza gusanga ari nk'icyadogiteri. Turabashimiye nshuti bakunzi mwabanye natwe, reka dushimire bagenzi banjye abatanze ibitekerezo byanyu namwe bafatanyabikorwa bacu. Tubarakiye gukurikira ibyo biganiro bindi tugiye gukomerezamo kugira ngo tuze kubabwira uko byifashe. Sawa, wagize neza Shadadi, tujyanye ku rukiko wakoze. Nambabariye na Rome ugiye kujyayo bwa mbere agomba kwambara agapfukamunwa. Turabashimiye ubwo rero, naho mukanya mukurikira ibindi biganiro.